Urwanda igihugu gito kiri muri Afrika yo hagati igihugu cy'imisozi myinshi byanavuyeho izina ry'igihugu cy'imisozi igihumbi iyi misozi myiza igenda irambagirwa n'imigezi itari mike irangira ibaye Nile wa mugezi ufashije abo mu majyaruguru ya Afrika kubaho ibigo by'abanyarwanda bimaze kuba byinshi haba mu iterambere rinyaruka nk'umurabyo imibereho myiza y'abaturage ndetse n'imibereho myiza izira makemwa ihuruza benshi bakaza kwiga ibanga abanyarwanda bagendana gahunda nyinshi zashyizweho ngabanyarwanda batera imbere izi gahunda ziri mu nkingi zose za guverinoma y'u Rwanda ari z'ubukungu imibereho myiza ndetse n'imiyoborere myiza n'ubutabera intambwe yatewe mu kwegereza gahunda za leta abaturage mu Rwanda irashimishije gusa umunyarwanda yaravuze ngo ntabyera ngo de mu Rwanda haracyagaragaraho gahunda za leta zidashyirwa mu bikorwa neza nk'uko ziba zaratekerejwe ahandi ugasanga uruhare rw'abaturage aribo bagenerwa bikorwa batabigiramo uruhare ndetse hakaba naho usanga abayobozi n'abaturage badafitanye ubusabane bityo n'ibibazo byabo ugasanga bitewe n'umurongo wo kubinyuzamo ngo bishakirwe ibisubizo mu maguru mashya ibyagiye bigira ingaruka zikomeye birimo kwangirika bikomeye kw'ibikorwa remezo ibibazo mu buhinzi n'ubworozi isuku n'isukura uburezi ubuzima n'ibindi ibibazo ntibyabaye ahandi ngo bisiga akarere ka Nyaruguru gaherereye mu majyepfo y'u Rwanda ku rugabano rw'u Rwanda n'u Burundi akarere k'ubutumburuke buri hejuru kiganjemo icyaro gikomeye ndetse n'abatishoboye benshi ugereranyije n'ahandi mu Rwanda kubonera ribonye usanga mu guteza imbere abaturage mu nzego zose umuryango wa Denyuma z'imyaka isaga 30 ufasha abaturage bo mu karere ka Nyaruguru mu nkingi zose zibafasha kugana heza ku nkunga ya NPA Norwegian People Aid yatangiye umushinga PIMA Public Policy Information Monitoring and Advocacy ugamije gukurikirana gutanga amakuru no gukora ubuvugizi kuri politiki z'igihugu uyu mushinga ukaba by'umwihariko ugamije guhura ubuga abaturage cyane cyane abamikoro make mu rwego rwo gukurikirana no kugira uruhare mu bibakorerwa uyu mushinga kandi ugamije kongera umushyikirano abayobozi bagirana n'abaturage babereka uko bashyira mu bikorwa ibyo babateganyirije uyu mushinga wabonye izuba mu mwaka w'2011 ukabukorera mu mirenge itanu yo mu majyepfo y'akarere ka Nyaruguru ariyo Munini, Muganza, Nyabimata, Usanze na Ruheru mu tugari 10 mu midugudu 40 yo muri iyo mirenge 5. Uyu mushinga uzugamije ko gahunda za leta zirushaho guha abaturage batishoboye serivisi zibanogeye. Uyu mushinga pima kandi uzugamije ko abaturage batishoboye cyane cyane abagore n'urubyiruko, abafite ubumuga n'amateka agaragaza ko basigaye inyuma bagira uruhare rufatika mu ishyirwaho n'ikurikirana rya gahunda za leta n'ibikorwa bigamije kurwanya ubukene. Muntego umuryango wa Denya ufite harimo gukangura abaturage kubigisha kurwanya ubujiji kurwanya akarengane bagira uruhare mu bibakorerwa niyo mpamvu rero uyu mushinga twabonaga ari ngombwa murabona gahunda za leta zo kwegereza abaturage ubushobozi n'ubuyobozi ni gahunda nziza ukurikije uko iteguye ariko abaturage usanga batayisobanukiwe bigatuma nubwo leta ishaka ko ubuyobozi bubegera bakabugiramo uruhare kenshi biheza kubera ko batazi uruhare bahabwa n'ubuyobozi n'amabwiriza n'iyo gahunda niyo kubigiriza ubuyobozi bituma rero byatumaga rero kenshi tubona ko gutegura imigambi umugambi w'akarere kw'imyaka 5 gutegura imihigo y'umwaka noneho no gusuzuma uko iyo mihigo yashyizwe mu bikorwa ibyo bintu bisa naho ari iby'abayobozi gusa abaturage bakabirebera noneho ibintu byinshi bikadindira tuvuge gutegura imihigo nimba muri aka karere muri uyu murenge n'uyu hari ikibazo yenda cy'amashanyarazi ntabwo abayobozi umuyobozi w'akarere cyangwa abandi bagize ubuyobozi bw'akarere aribo bamenye ibikenewe mu murenge kurusha abaturage bahatuye iyo rero batabigize mu ruhare ibyo bikenewe cyane ntabwo byitabwaho ntabwo bihabwa priority niyo mpamvu twabonaga hakiniwe umushinga kugira ngo abaturage bumve neza iyo gahunda ya leta yo kubigiriza ubuyobozi ikigamije bumve uruhare rwabo bumve ko bafite n'uburenganzira bwo kubaza ibyo
leta iri bibakorera cyangwa se akarere kari ugashyira mu bikorwa nk'ingamba za leta. Uwo mushinga rero wari ukenewe kandi ni nabyo biri mu ntego zawo, gufasha abaturage kwegera ubuyobozi, gukorana nabwo, kugira uruhare mu byo bakorerwa, kunenga ibyakozwe nabi, gushima ibyakozwe neza no gutanga ibitekerezo ku byo babona byihutirwa kugira ngo iterambere ryabo rikomeze ryihute. Kongerera ubumenyi abazafasha mu kwesa imihigo PIMA yiyemeje nibyo byabimburiye ibindi mu bikorwa bya PIMA. Abafasha myumvire barahugurwa mu ngeri zose zitandukanye ndetse bungukiramo byinshi byabafashije ndetse n'ubiki bafasha cyane mu mirimo yabo ya buri munsi. Ayo mahugurwa ku byerekeranye n'imicungire y'amakoperative, mbere na mbere navuga ko yabanje kugirira akamaro twebwe nk'abakangurambaga ba PIMA. Naho rero kuba ku rwego rw'abaturage, iyo tuje turi muri ya manama tukamenya ko abaturage mu mudugudu y'inu bafite koperative y'ubuhinzi, bafite koperative y'ubwubatsi, bafite koperative y'ububaji, abo nabo turabegera tukabafasha muri ya micungire ya koperative yabo. Ku mahugurwa twahawe bijyanye n'igenamigambi ku burenganzira bwa muntu, byasigiye inyigisho nyinshi kandi nziza ndetse zagiriye n'akamaro abaturage bagenzi banjye duturanye. Ntiwakora ubuvugizi abaturage utabanje kubegera ngo musasi inzobe mu gacaca iwabo ku midugudu. Ibi byatumye hashyirwaho uburyo buboneye kandi bwizewe mu gufasha PIMA kugera ku ntego zayo. Uburyo bwiswe ikarita nsuzumamikorere ni uburyo buha uruhare abaturage bwo guhitamo serivisi zibona zihutirwa kurusha izindi, bagakora isesengura ry'ibibazo babonamo, bakabiganiraho n'abatanga iyo serivisi, nyuma bagakora gahunda y'ibikorwa hagamijwe kunoza imitangire y'iyo serivisi. Ibi bigakorwa hifashishijwe inama zihuza abaturage n'abatanga serivisi zibera ku rwego rwa buri mudugudu, ziyoborwa n'abakangurambaga babiri batorwa ku rwego rwa buri mudugudu. Nyuma yo kugaragaza ibibazo bafite iwabo ku midugudu, PIMA igirana ikiganiro n'inzego z'ibanze maze ibibazo bigashakirwa umurongo uboneye wo kubikemura. Ibibazo byaragaragajwe ku mpande zose, abaturage barahohoka bavuga ibyifuzo byabo, nta mugayo babibwira guwumva kandi akaba intumwa idatenguha ariyo PIMA. Ikibazo rero dufite hagendewe kuri serivisi eshatu zikomeye, abaturage bagaragaza ibyo bakeneye gukorerwamo ubuvugizi. Izo serivisi ni ubuhinzi n'ubworozi, ibikorwa remezo, isuku n'isukura, uburezi, ubuzima ndetse n'imiyoborere myiza. Abaza akarere ka Nyaruguru bemeza ko imirenge mu majyepfo ariyo kigega cy'ubukungu bushingiye ku buhinzi cy'akarere ka Nyaruguru. Iyi mirenge rero ari nayo ikorerwamo na PIMA, ibibazo bidindiza ubuhinzi n'ubworozi bwabo nibyo byabimburiye ibindi mu gukorerwa ubuvugizi na PIMA. Inyongeramusaruro zifatirwa kure kandi zitabonekera igihe, abahinzi badafite ubumenyi buhagije muri tekinike z'ubuhinzi, kutagira nkunganire y'ishwagara, kutamenya gutunganya ifumbire y'ibirundo, kutagira iguriro ry'inyongeramusaruro y'ibirayi hafi, kutagira nkunganire y'ibirayi n'ibishyimbo ndetse na tekinike nke mu kunoza ubworozi bwabo, ni bimwe mu by'abatuye imirenge ikorerwamo na PIMA. Umushinga wa Denya yakoreye ubuvugizi muri serivisi z'ubuhinzi n'ubworozi. Abagenerwabikorwa ba PIMA n'ubwuzu bwinshi bagaragaza kunyurwa. Abagenerwabikorwa kandi bemeje bashize amanga ko byinshi byakemutse ndetse ko n'ibisigaye bafite icyizere ko biri mu nzira. Uburyo bwa nkunganire mu kwishwagara ni kimwe mu byakorewe ubuvugizi kandi bikigerwaho. Abari babangamiwe n'ubusharire bukaze bw'ubutaka ubu barashima ko basigaye beza kandi mbere bitarabagaho. Kera umushinga PIMA utaraza, ifumbire rwose ntabwo twayiboneraga igihe, imbuto z'indobanure ntabwo twabashaga kuzibona, ariko umushinga PIMA waraje udukorera ubuvugizi. Ubwo ngubwo mu bijyanye n'ubuhinzi, ifumbire iyi saha rwose tubonera igihe cyose umuturage ayikenereye arayifuza. Muri uyu murenge wa Busanze by'umwihariko mudugudu wa Bugina, twebwe kera twajyaga gufata imbuto n'intuze n'imvaruganda tukajya mu Gatunda, inyongeramusaruro itaratangira kuza. Nkanjye nk'urugero nk'umuturage utuye hano muri Bugina, nezaga ibiro bitarenze nk'icumi ariko ubusigaye neza ibiro 250 by'ibishyimbo. Akarere ka Nyaruguru ni kamwe mu turere two mu Rwanda dufite ibikorwa remezo bidahagije ku baturage. Ahanini ibibazo byagaragajwe muri serivisi z'ibikorwa remezo byibanze cyane mu kongera ibikorwa remezo ndetse no gutunganya ibisanzwe bitameze neza. Amashanyarazi adahagije cyane cyane ku midugudu yo mu cyaro, yewe n'ahanyura imiyoboro minini y'amashanyarazi ugasanga abaturage atabageze aho ugakerekeza ahandi, kugira kashi bwa zidakora ku baturage kandi zarishyuwe, imihanda n'ibiraro bidahagije cyangwa bidakoze neza, ingurane zahanyujwe ibikorwa rusange zidatangwa cyangwa ntizitangirwe igihe n'ibindi byinshi. Niyo byagaragajwe n'abaturage
ko bibangamiye serivisi zo mu bikorwa remezo. Nyuma yo kubiganiraho n'ubuyobozi bwite bwa leta, bimwe muri ibibazo byaboneye ibisubizo, ibindi bisubizo byabyo biri mu nzira. Imihanda y'imigenderano yarahanzwe, iyindi yongera kuba nyabagendwa nyuma yo gukorerwa ubuvugizi bwimbitse n'umushinga pima wa Denya bisabwe n'abaturage bo mu mirenge uyu mushinga ukorerwamo. Kubijyanye n'ikorwa ry'umuhanda nyabagendwa uva kabere ugahita Ngarama ukaza Ruyenzi w'umusebeya mu rwego rw'ubuyobozi n'abaturage byabaye ngombwa ko abaturage n'abatanga serivisi bahuriye hamwe baganira kubijyanye n'ibyo bikorwa remezo, bityo ubuvugizi buravuga uhereye ku rwego rw'umudugudu, aribwo tunashimira urwego rw'akarere rwabashe kubigiramo uruhare, hanyuma uburyo n'ubushobozi bukabasha kuboneka uwo muhanda kugeza uyu munsi ukaba waratangiye gukorwa, nubwo bigaragara ko imbogamizi zikiri amateme, ariko nabyo dufite amakuru ko mu ngengo y'imari y'uyu mwaka amateme azubakwa, bityo umuhanda nyabagendwa ukabasha kugira gute ukabasha kuboneka. Amateme namwe muyasabwe n'abatuye umurenge wa Muganza kugira ngo babashe kujya bagurisha umusaruro wabo, ahanini ushingiye ku bwinshi bw'amashyamba beza. Urabona abaturage ba hano Isamiyonga twari dukeneye ibiteme cyane, kuko nko ibiti dusarura amakara, imbaho zijya ibutare cyangwa Kigali, iyo bageze aha barapakurura kugira ngo babijyane ku muhanda munini mu kamera bagenzi, kubera ikibazo cy'aya mateme. Abanyeshuri biga hano igihe cyo gutaha, urabona igihe cy'itangira ry'amashuri, igihe cyo gutaha bagiye mu biruhuko, bisi leta irazohereza ariko zagera aha zikabura aho zica, abanyeshuri bakazisanga ku muhanda munini mu kamera bagenzi cyangwa se za Nyabimata. Iyo kumva ni ingorane ikomeye. Urwari rwapima ni uko yashoboye kwegera ubuyobozi kandi ikaganira n'abaturage, abaturage bakavuga ko iri teme rikenewe kubera ikibazo cy'imihahiranire, noneho pima igakora ubuvugizi ikagera ku murenge ikagera ku karere, kugira ubwo ubuyobozi bw'akarere bwemera ko ku ngengo y'imari hazabonekaho amafaranga aza gukora aya mateme. Abari batuye iyo bigwa mu misozi miremire ya Munini, Muganza, Nyabimata, Busanze na Ruheru, ubu barashima ubuvugizi bakorewe n'umushinga pima wa Yadenya bwatumye babona amashanyarazi, nyamara mbere byari nk'inzuzi. Ubuvugizi kandi bwatumye no mu karere ka Nyaruguru hashyirwa ishami rya REG kugira ngo serivisi za REG zegerezwe abatuye akarere ka Nyaruguru. Nta muriro wari uhari ariko ubu ngubu umuntu aracana mu mudugudu wa Kamana, baracana ku gasantere ko Kamana. Inyungu twagize ni uko ducaginga amatelefoni, tureba amateleviziyo, kandi umuntu kugira ngo arebe televiziyo cyari ikibazo gikomeye. N'amasaro dukwafira arahari, ubu ngubu nta kibazo no kwiyogoshesha umuntu ariyogoshesha. Wakoreshaga isaha n'igice kugira ngo ugere aho wiyogoshesha, kuko hari mwiviro cyangwa kumuni. Imvura yo mu itumba ndetse n'izuba ryo mu cyi ni byo byari bibangamiye cyane abacururiza mu isoko rya Kabere ho mu murenge wa Ruheru. Ibi byatumye bafata iya mbere basaba ko pima yabakorera ubuvugizi maze bakubakirwa isoko rya kijyambere. Amaso ntiyaheze mu kirere kuko ubu iminsi irabarirwa ku ntoki ngo binjire mu nyubako zigezweho z'isoko rya kijyambere bubakiwe mu murenge wa Ruheru. Mbese twifuje ko twakorerwa ubuvugizi mu bijyanye n'isoko rya kijyambere, kubera ko isoko twari dufite ririya kari agasoko gatoya kandi kari mu muhanda. Ubwo rero babigejeje ku mushinga pima, bamaze kwegerana bashobora kubwira pima bati rwose mwadukorera ubuvugizi kugira ngo tubashe kubona isoko rya kijyambere, kuko mu by'ukuri iri soko yenda nubwo ryari ryasekerejwe kuzubakwa, ariko wabonaga nta ntege bari babifitemo, wabonaga ari ibintu nyine bisa naho bidafite intege, wabonaga batabyihutisha. Ngo inyungu n'intangeri ku baturage ba Ruheru kubera izi nyubako z'isoko bubakiwe rishya ku bw'ubuvugizi bwa pima umushinga wa Denya. Navuga rero ko rigiye kongera ubukungu bw'abanyaruheru kubera ko uzajya kuricururizamo azaba afite wa mutekano wo gukoreramo, kubwo ibintu bye bitazongera kwibwa, bitazongera kwangizwa n'imvura, bitazongera kwangizwa n'umuyaga cyangwa se ngo byangizwe mu buryo bwose bushoboka. Ubuzima buzira umuze niyo soko y'amajyambere. Iyo imvugo ngira ngo ntawe ukishidikanyaho muri serivisi zo kwimakaza ubuzima buzira kuzima imbura gihe, habayeho gukora ubuvugizi mu kwegereza serivisi z'ubuzima abagendaga ibirometero 100 bagana amavuriro. Abishyurirwa ubwisungane mu kwivuza babikorwa kugira nk'uko babyisabiye, ndetse n'amafaranga atangwa n'umurwayi mu mpera z'icyumweru aragabanywa nk'uko babisabye. Ubuvugizi bw'okabaho nibwo bwatumye Kabere muri Nyabimata hubakwa inyunganira vuriro poste de sante izije kuvunda amaguru abarwayi, ndetse no gukuraho burundu
ingaruka z'urugendo rurerure rugana amavuriro. Icyo gihe poste de santé araza tuyisaba, byari bigoye cyane ku badamu batwite bajya kubyara, bamuhekaga mu ngobyi akabigihe abyarira mu nzira, akabigihe agera kubihora abaganga bakakufata nabi ngo uwo mundi murenge wese mu murenge w'iwanyu ho bimeze gute kubera ko uje hano bakagufata uko umuntu atifuza serivisi. Mbega ndayamfashe ari mu gihe ari nijoro nka saa tanu z'ijoro, bisaba ko bampeka nagiye kwa muganga bugiye gucya. Uruhare bipima yagizemo, twagaragaje ibibazo twari byari bitubangamiye mu buzima, rero tugaragaza urugendo rurerure twahuraga narwo kuva Mishungero ujya ku kigo nderabuzima cya Nyabimata. Dukorera ubuvugizi batwubaka ino poste de sante ibirometero birenze bibiri ku mugore utwite cyangwa umuntu wagize ikibazo biba harimo intera ndende. Gupimikora ubuvugizi rero batwubakira ino poste de sante. Habayeho kandi ko abaturage bagaragaza ko bangamiwe n'amavuriro ashaje. Ikigo nderabuzima cya Muganza kimaze imyaka yingayinga 50 cyubatswe. Inyubako zacyo ku buvugizi bwa pima umushinga wa Denya zarasanwe. Ubu abaturage barishimira aho bahererwa serivisi z'ubuzima. Ijyanye n'ivuriro hari hivuriro ku ruzitiro rwarubatswe, materinite yarubatswe, emwe n'ubu ngubu bari muri finisaje ya materinite. Cyarakemutse naho ku ivuriro rwose birasanye bihagije. Uku gusaza si uko ikigo nderabuzima cya Muganza gusa, kuko n'icya Nyabimata ariko cyari kimeze. Nyuma yo kubona ko bahererwa serivisi z'ubuzima ahantu hataboneye, abivurizaga mu kigo nderabuzima cya Nyabimata basabye umushinga pima kubakorera ubuvugizi ngo gisanwe. Ubu nabo ibyishimo ni byose nyuma yo gusanwa kw'icyo kigo nderabuzima cya Nyabimata. Mbere hose ivuriro ryacu ryari rifite ikibazo cyo kuba ari muri nyakatsi, rifite inzu itameze neza, nuvuga ngo yari isakaje amategura. Noneho ikibazo imvura yagwa igahita iva y'amategura, bya byondo biri hejuru bikajya bihubuka bikagwa hasi ku miti, imiti ikangirika, ibitabo bandikamo bikangirika. Ku buvugizi rero bwa pima afatanije na Denya, noneho ivuriza gusanwa ubu rimeze neza nta kibazo kirimo bitewe n'ubwo buvugizi bwa pima na Denya. Amazi ni isoko y'ubuzima buzira umuze. Ubuvugizi bugamije gukwirakwiza amazi meza ndetse no gusana amavomero rusange nabwo bwarakozwe, maze abavomaga ibirohwa bongera kuvoma urubogobogo hafi yabo. Iyi santre y'ubucuruzi ya Kamira Bagenzi paruwasi, aho hose amazi yarabonetse. Abatuye Nyarure mu murenge wa Munini, ubu amasoko yabo yongeye gusanwa, amazi meza abageraho. Twari dufite amazi mabi, ndetse abantu bari barwaye inzoka bitewe n'amazi mabi, ariko haje umushinga bita pima. Twumva babivuga pima ni umushinga ukorera abantu ubuvugizi. Rero aya mazi muri kureba hano murabona ni amazi meza cyane, ibindi ntabwo byahigeze. Rero wadukorewe ubuvugizi batwubakira amakano atatu, ariko ikintu dushimira ni uko batwubakiye aya mazi akaba ahari rwose, kuko twari tumerewe nabi. Abatuye Ruyenzi ku nkengero za Nyungwe bo bemeza ko ikibazo cyo guta ishuri imburagihe ku bana babo kigiye kuba amateka. Ibi babihera ku ishuri ry'icyitegererezo bubakiwe ku buvugizi bakorewe na pima, mu gihe mbere abanyeshuri bakoraga ibirometero n'ibirometero bagana ishuri rya Gakaranka, aho abenshi bataga ishuri imburagihe bitewe no kutizera umutekano wabo, dore ko mu nzira harimo imbogamizi nyinshi, imigezi yashoboraga kubatwara igihe imvura yabaga yaguye. Urebye hano hari mu icuraburindi abana bacu batiga, cyane cyane nk'imvura iguye abana ntibajyaga kwiga kubera biriya teme. Twafashijwe n'umushinga pima, uko twakoraga inama pima ibicishije ifatanyije na Denya, tukahora tubabwira ngo nibadusabire mu by'ukuri ari amashuri bayubake. Ababyeyi twarabyishimiye, abana barabyishimira rwose. Ahubwo amashuri ni make, ubutaha ni ugukora ubuvugizi bakayongera. Ubuyobozi bw'ikigo gishya buhamya ko iri shuri ryaziye igihe, kuko abanyeshuri babaye benshi cyane, ndetse n'abari barataye ishuri bakagaruka kwiga, kuko noneho imbogamizi y'urugendo n'umutekano zavuyeho. Ubona ko iki kigo cyaziye hari icyo byakemuye, hari umubare munini w'abana batigaga bagarutse mu ishuri. Target yari yuko nibura abana batarenze 800 aribo bagombaga gutangira aha ngaha, ariko bitewe n'uburyo ari ababyeyi n'abana bakishimiye, ubu dufite abana bagera kuri 502. Iri shuri ngo rizafasha guca burundu guta amashuri ku bana bo mu murenge wa Ruheru, cyane cyane abaturiye ishyamba rya Nyungwe mu kagari ka Umusebeya na Ruyenzi. Ibi abayobozi b'inzego z'ibanze babishimira umushinga pima wa Adenya wabigizemo uruhare.
byabaye byiza ko akorwa ubuvugizi tubona umuterankunga adufasha kubaka iryo shuri. Uyu mwaka rero batswe ibyumba bitandatu harimo bine byubatswe ku nkunga ya Action Aid ndetse n'ibindi bibiri byubatswe ku nkunga ya Kanaka ya Karere. Imiyoborere myiza ni inkingi y'iterambere rirambye. Ishyirwa mu bikorwa bitanoze rya gahunda za leta ryari ribangamiye abaturage. Abenshi ugasanga badahabwa ibagenewe, abandi ugasanga bibageraho igihe cyararenze kuryo nta nyungu ikwiye babibonagamo. Gahunda ya Girinka ni gahunda igamije guteza imbere abatishoboye. Gusa mbere yagaragaragamo ibibazo binyuranye byiganjemo ibyaruswa n'akarengane mu gutanga inka. Nyuma y'ubugizi bwa Pima, uwo bahabwa inka baturwa n'abaturage kandi bagashyirwa ahagaragara kugira ngo hatagira ikimenyane cyangwa ikene wabo kiba muri iyi gahunda nziza yashyizweho na Nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda. Mbere habagaho hari igihe abantu habagaho nko kuba bahaye umuntu inka, noneho hakabaho ibintu by'amagambo tukumva ngo umuntu ashobora kuba yarahawe inka ku buryo atanze amafaranga utayafite ndetse ntibayimuha ntibamushyira ku rutonde, ugasanga ibyo bintu birababaje. Abantu bo mu mudugudu baricaraga bakegerana bakavuga bati dutore abantu bazahabwa inka, noneho bakazajya batanga bahereye kubanditse imbere. Gahunda ya VUP Vision Umurenge Program nayo ni gahunda nziza imaze kuzamura abatari bake mu bakene bo mu karere ka Nyaruguru. Gusa nayo yagiye igaragaramo ibitanoze byanatumye abaturage basaba ko byakorerwa ubuvugizi na PIM maze abahabwa amafaranga y'ingoboka bakayabaha ku gihe, ndetse inkingi zose za VUP zikabageraho kugira ngo bakomeze biteze imbere. Nubwo ijana ku ijana bitaragerwaho nk'uko byifujwe, gusa ubu icyizere ni cyose kuko ibya mbere byakemutse ndetse ibindi bikaba biri mu nzira zo kugerwaho. Dore twari dufite ikibazo abakozi bagakora ntibahemberwe igihe, ariko aho umushinga PIM uziye ufatanyije na Denya PIM yabigizemo uruhare iduhuza n'ubuyobozi tukavuga ikibazo cyacu tukajyana n'ubuyobozi bakadusobanurira icyo dushatse kubaza tukakiba. Twirirwaga mu magambo nko kukaba wakoze ugategereza kuzahembwa ariko utabasha kujya kwibariza. Mu kwimakaza imiyoborere myiza, abaturage basaba ko bakorerwa ubuvugizi na Pima imanza za gacaca zikarangizwa nk'uko inkiko zaziciye, ndetse abaturage bakorerwa n'ubuvugizi kugira ngo bagire uruhare mu ishyirwa mu bikorwa ry'ubudehe ku midugudu iwabo. Umushinga Pima uziye waduhuje n'ubuyobozi ukadukorera n'ubuvugizi, baraza bakatwegera ukaduhuza n'ubuyobozi ukaganira ku bibazo dufite akabikorera ubuvugizi abayobozi nabo bakabishakira ubundi buryo mu bundi buyobozi bubasunze. Noneho mu bikorwa by'ubudehe ubundi nta muturage wagiraga uruhare rwo kumenya ibimukorerwa, ariko ubu noneho arabimenya akavuga ati ubuyobozi bukavuga buti hazakorwa iki, noneho umuturage akakimenya nawe akakigiramo uruhare akabishyira mu bikorwa. Reka abaturage bayivuga imyato Pima yabagereye aho byari bigoye kugera, yabazamuriye ijwi rirumvikana maze imbogamizi bari bafite zigenda nka nyomberi. Ibi rero ni ryo abaturage bashingira basaba ko Pima yakongererwa igihe kugira ngo naduke dusigaye tutarakemuka tuvugutirwe umuturambye. Nitwumva Pima yakomeza ndetse ikabasha kwagukira no mu tundi tugari cyangwa mu yindi mirenge bigaragara neza ko itari yageramo gukoreramo. Ku bw'ibyo rero numva ukurikije ibikorwa bimaze kugerwaho n'uburyo abaturage bamaze kumenya agaciro cyangwa se umumaro w'uwo mushinga, twumva hari byinshi n'ubundi bigaragara ko byakarushijeho kongera gukorerwa ubuvugizi, cyane iyo tunareba nko kuri serivisi y'imiyoborere myiza, uburyo ibijyanye na gahunda ya Girinka n'ubudehe ndetse na VUP byari bitangiye, hari uburyo biri kugenda neza, urutonde rw'abaturage batowe rukarushaho kugaragarizwa abaturage, twumva hari byinshi twari tukifuza ko yenda Pima yadufashamo ndetse byaba ngombwa ikaba yakongerwa ndetse bikanajyana ko no hirya no hino mu tundi tugari tarageramo nabyo nabwo yageramo. Mu kwimakaza imiyoborere myiza izira abakinga mu karere ka Nyaruguru, umushinga Pima wahisemo gutangiza ikigo gifasha mu bijyanama by'amategeko kizwi nka AJIC. AJIC yafashije benshi mu kugera ku burenganzira bwabo kandi ku gihe, abandi bahawe inama maze ingendo za hato na hato zo gusiragira mu nkiko zirarangira. Nga mu gihe cya nyakatsi bakora abantu muri nyakatsi, ubwo nje nsanga ubuyobozi bwashyize umuntu mu gikoni cyanjye, ubwo nyine mburaho nkorera mpita ntangira gucana mu nzu nini,
bigeraho ajya mbuza n'umutekano ntangira kujya mu bayobozi rinkaha nyine haratobaguritse no hose harahomotse mbega bari batungiyemo ingurube noneho abaturage tugenda tuganira mbabwira ikibazo cyanjye uko kimeze bandangira ko ikibeho muri ajike hari abayobozi bagomba kundenganura bagakurikirana ikibazo cyanjye ubwo rero naragiye ikibazo cyanjye baragikurikirana none ubu cyarakemutse uwo muntu bamukuyemo iki kigo kandi cyafashije abashaka gukoresha itumanaho kuko cyabakiriho babona internet hafi yabo maze abatuye n'abagenda Nyaruguru batandukana n'irungu ahubwo batembera isi bicaye Nyaruguru ajike ni amagambo y'icyongereza avuga anti-corruption justice and information center bishatse kuvuga ko ari nka centre yo kugira inama abantu by'amategeko ariko by'umwihariko yashyiriho kugira ngo irwanye ruswa ifatanye n'izindi nzego kuko yonyine ntabwo yabishobora kugira ngo harwanywe ruswa n'akarengane ikaba rero yaratangiye mu karere ka Nyaruguru yatangiye rero gukora ubwayo mu mwaka w'2012 mu gihe mu by'ukuri muri pima nk'umushinga watangiye muri Nyaruguru mu mwaka w'2010 ikaba yaragiye kugira ngo yo nyuma y'uko ibibazo bigenda bigaragara mu baturage naho abaturage bafite ibibazo by'umwihariko kugeza ubu rero mu 2016 tumaze gukora imirimo myinshi itandukanye twakwishimira hari abatugejejeho ibibazo bitandukanye ababaga bafite imanza bakeneye uko zirangizwa ngo tubagiramo uruhare hari ababaga bafite ibibazo byo kuba bafite amakimbirane mu miryango tukabagira inama z'uburyo bashobora kubikora mu by'ukuri twavuga yuko ajike kugeza umunsi mu myaka igiye kuba itanu yari imaze ikorera hariya imaze gukora ibikorwa byinshi bitandukanye ariko by'umwihariko ibyo twakwishimira ni nk'abana benshi babaga bahari basa nk'aho ari ipfuye cyangwa se batagira ababyeyi mu buryo bwemewe n'amategeko twafashije kugira ngo bandikwe mu bitabo by'irangamimerere ndetse nawe ugasanga umwana ntasa n'udafite se isa afite ubushobozi umwana nta kintu afite ariko iyo umwana amaze kwandika mu bitabo by'irangamimerere usanga isa nagira uburenganzira ku mutungo ugasanga atangiye kujya abona ibigenewe ku mwana muri rusange ukurikije intego wari ufite umushinga pima wa denya wageze ku ntego zawo gusa ubudasaba agaragaje mu gukora ubuvugizi bufasha benshi cyane cyane abanyantege nke bukwiye kwiyongera bukarenga imirenge itanu bukajya no mu yindi mirenge ya Nyaruguru ndetse bikanarenga inkiko za Nyaruguru bikagera no mu tundi turere mu by'ukuri umushinga pima ni umushinga wafashije abaturage cyane cyane mu bintu bijyanye n'imyumvire kuzamura imyumvire mu bijyanye no kumva ko bafite uruhare mu bibakorerwa kandi ko bashobora gusobanuza ibyo babona bitagenda neza nk'ubu mu by'ukuri ukabona nk'iyo habaye nk'ikiganiro kuri radiyo abantu bo mu mirenge dukoreramo twakoreyemo usanga aribo bantu babaza ibibazo cyane icyo kikaba ari igipimo cyerekana ko mu by'ukuri bumvise uruhare bafite mu gukurikirana ibibakorerwa ikindi iriya mirenge yari yatoranijwe mu rwego rw'imirenge mu by'ukuri idafite ibikorwa remezo bihagije ariko iyo urebye muri iki gihe ubona rwose kubera ubuvugizi bwagiye bukorwa iriya mirenge nayo yaragezemo ibikorwa remezo bifatika kandi birambye byagiye bikorwa kubera ubuvugizi ikindi abayobozi bakora muri turiya duce muri iriya mirenge dukoreramo ubona ko nabo kumva ko bafite inshingano zo gusobanurira abaturage ibibakorerwa nabyo byarazamutse turashaka ikindi cyiciro kugira ngo dushimangire cyane ibyo tumaze kugeraho dushimangire cyane ni ukuvuga ngo abaturage bahura n'abayobozi ariko ni twebwe tubafasha guhura n'abayobozi dushaka ko ubushobozi bwacu aribo babugira tububaha bo bagashobora guhura n'abayobozi bitagombye kutunyuraho ubu buvugizi bwafashije inzego z'ibanze za Nyaruguru kongera ubusabane n'abaturage maze bituma imiyoborere myiza yimakazwa koko mu karere ka Nyaruguru ibi byatumye n'abayobozi baho bafata ingamba zikomeye yuko ntawe uzongera kuvanga gahunda za leta ngo azikore uko zitateganyijwe abaturage rero akenshi icyo tubasaba nta nubwo ari ibintu byinshi bikomeye cyane cya mbere turabasaba ngo wifuze iki kugira ngo utere imbere ufite ibihe bibazo hariya
twagufasha gukemura. Urwo ni uruhare rwa mbere mu gutekereza no kugena ibisubizo by'ibibazo bafite hariya iwabo. Urumva rero kugira ngo ukore ibintu abantu badafite mu ruhare batatekereje, hari igihe usubiza n'ikibazo badafite cyangwa se ugasubiza ikibazo bari kuzagira nyuma, ariko ikibabangamiye muri uwo mwanya utagikozeho kandi ari n'imbogamizi ituma bazagera no ku yindi ntambwe. Ubwa kabiri ni ibi bikorwa byemejwe bagizemo uruhare mu gutekereza, twifuza ko bagira n'uruhare mu kubishyira mu bikorwa. Byinshi byagezweho muri iyi myaka ihingahinga itandatu PIMA imaze ifasha abaturage bo mu mirenge ya Munini, Muganza, Ruheru, Busanze na Nyabimata ku bufatanye na Adenye. Ubu budasa umushinga wagaragaje mu gukora ubuvugizi, reka bube imbarutso y'imiyoborere myiza, imwe umuturage ahabwa ijambo mu bimukorerwa kandi ijwi rye rigahabwa agaciro. Intambwe yatewe irashimishije, gusinzirira cyari ndende kuko imiyoborere myiza ari urugendo. Dukorane umurava, dutere imbere.